Kwisa yineza mu gitondo nibwo hamenyekanye inkuru y'umugabo watumye inzoka kujya kumushakira uwamwibye telefone ahaga ni saa 9 z'ijoro. Bamwe mu baturage babwiye BTN TV ko batunguwe no kubona mu masaha yineza mu gitondo umusore ahingutse mu rusisiro n'inzoka zamwizingiye mu ijosi. Nge nzoka nayibonye. Yirime zitengana gute? Zari nzoka nyine eshatu, zari nzoka zigaragara nini? Zigenda nyine. Zifatika se? Zari mu ijosi zatenderaga, zagenda Zari imwe zari mu ijosi indi nayibonye nyine iri mu kanwa yinjira mu kanwa kandi mu kanwa nyine ko uwo muntu wibye nge nabibonye umaze kubibona wabyakiriye nese nabyakiriye nyine navuze ni umujura nyine agomba gufatwa inzoka imeze nk'ishira imwe ayifite gutya mu kuboko iri kuzamuka mu kanwa ubwo rero kuba yamwibye telefone ikagaruka urumva ko ari magi yakoresheje nubwo yahise adusora inzoka arayitwereka yatweretse intoya buraza ifite ari ebyiri yatweretse intoya yayo twayiboneye ayishyira mu kanwa mbese arayishigatira nk'umwana arayifitiye n'inzima nta kibazo iwe mu rugo rwiwe n'uburanara nayigendana Ishimwe Patrick wabonaga wanahaze kamanyinya ari nawe wateje inzoka uyu muturage yatangaje ko atari umuruzi cyangwa umupfumu ahubwo ari umuvuzi avuga ko yoroye inzoka 55 zo mu bwoko bwa cobra ko ndetse ari umurage wa sekuru Banyibye telefone? Yego. Barangije kunyiba telefone yari saa 9 za nijoro. Ndamwirukangaho umuntu wanyibye telefone. Ndamubura. Nge nitanyiruka nkira mu rugo. Ngeze mu rugo njyewe ngoresha shimi yange y'umuti yange. Naje kuyikoresha inzoka igendera mu izingira mu ijosi. Iyo nzoka iri hehe? Ndayifite ariko. Uwo muntu wamubwiwe ni iki? Nayibwiye n'inzoka yange. Mwari muturanye wabusanzwe muzi? Ntanubwo muzi ntanubwo ndabubona. Hanyuma iyi nzoka urayitunze wayihamagaye gute wayiguye? Iyo nzoka yange ndayitunze kuko ntunze inzoka 35. Umwana unazi wawe? Iwanjye. Ni ubuhe bwoko bwazo? Ni kobra za zindi ziryana cyane. Uzikoresha iki ubusanzwe? Izo nzoka ikintu zikoresha iyo bibye umuntu n'amafaranga mba ariko araza kandi akambira yaraye kudakambira ngahita nohereza ya nzoka ku muntu wibye wa wundi akabigarura yaraza kubigarura kambe 30,000. Ubusanzwe utuye hehe usanzwe ukora iki? Ubusanzwe ntuye muri Muhororo mfite akabare n'umugore ariko ni umutanzania. Yego. Hanyuma umuntu yabihuza no kuba uri umutanzania akavuga benshi bakunda kuvuga yuko nyine abarozi bakomeye abapfumu bakomeye ba Tanzania. Umuntu yabihuza? Ntabwo ni murozi nta nubwo ni umupfumu. Uri iki rero? Ahubwo ni umuvuzi gakondo kubera ko wa muntu ushaka kwiba ikintu cy'abantu nge hita mushika nka mugarura aho ngaho direct. Ibyo bikomora kuki warabyize n'umuryango wabikuraze bimeze bite? Ntabwo nabyize. Sokuru wanjye yarabindaze ariko nk'abandi n'umwanzi. Yego. Amazina yawe witwa nde? Nitwa Ishimwe Patrick. Ufite abana? Nta mwana mfite, turacyari abageni n'umugore wanjye. Hanyuma umugore wawe yakwemeye gute? Yakwemeye abizi neza ko utunze izo nzoka? Cyangwa wamuzanye atawizi? Yarabibonye. Akimara kubera avuga se ibi bintu bimeze gutya n'inzoka koko zabibamo ariko nyuma za kumwigisha aza kubimenya ubwo nta kibazo dufite n'umugore wanjye rwose hari bamwe mu baturage bavuga ko bino bintu mubikora ari ibintu bitari byo by'ubutubuzi izo nzoka urazitwereka koko ariko se baratsenga amazi yo kwereka izo nzoka mana aka kanya hari urugaga rw'abavuzi gakondo wowe urubamo urwo ruvuzi gakondo ndurimo ufite ibyangombwa byose munyegere inyuma mutanyiba sha bari kunkora mu mba nabazaga ufite ibyangombwa bikwemerera kuvura byose ndabifite nabyo ndabibaha tugende tugere mu rugo mbaye ibyangombwa byanjye mufoto we n'ibyo byose tubonye usohoka mu kagari cyangwa se muri biro bintu niba ari biro by'umudugudu baguha izihe kondisiyo ese bakubwiye ko bakwemerera gukora bimeze bite kondisiyo aragize hari umuntu angiye kugarura televiziyo hariya bibye niyo mpamvu naringarutse
ariko barambwiye ngo genda ujye kwigarura cyangwa ubanze utege ku moto kuko urusego rw'abantu kwa arugishye cyane telefone bakwibye ifite agaciro kangana iki ifite agaciro k'180,000 hanyuma iyi nzoka yawe urahita umukayibwira ngo genda umundebere urabanze ukayibaza uti ndangira telefone yanjye iri bigende ituma ndayituma genda ndebere mu runaka igahita igenda ikamuzingira mu ijosi akazi ubwo twerekezaga iwe kugira ngo twihere amaso izi nzoka yaratubwiye yoroye iwe mu rugo kubona ukandagira nibyari byoroshye kubera ubwinshi bw'abaturage gusa n'ubundi nitwageranyeyo kuko polisi yamwambikiye amapingu mu nzira tutarahagera twakomeje tugera iwe ngo tuvugane n'umugore we gusa mu kiganiro gito twagiranye mu nzu ye yahakanye ko hari inzoka zirimo ataranazibona gusa nubwo avugiye bamwe mu baturage batangaje ko ubwabo biboneye uyu mugabo ayisohokana mu nzu bagatangaza ko batewe inkeke n'umutekano wabo yarahagaze hano arayitwereka hano kuri uyu muryango yari ifite pasaje nansumba ni ndende yasabite umukara iyi nzoka ngo wayibonye ngewe rero inzoka inzoka mu mugabo yarayifite ayigenda no mu gakapu yarahetse inzoka yari irimo atwawe n'umugabo ngo bibya kure ngo televiziyo ya Frat ngagiye kumugaruriza mu televiziyo ye ayimujyana yambaye ipantaro y'umukara n'agapira ka orange iri mu gakapu yarafite batambika hano baragenda akuse musanzwe muturanye nawe musanzwe duturanye nawe munanyweramo mbonye harimo akabari ngenuye hariya haruguru aka kabari abantu se bakanyweramo ubu barahanywera none se ko najya nywa inzoga nago mwari muzi se ko azitunze nabyo twari tuzi kugira ngo tubimenye ngo ejo bamwibye telefone ni ninjoro ngo bamwibye telefone ngo noneho umuntu ngo bari bari hirya iriya ahantu hitwa kwa Jumapili ngo niho iyo nzoka yanigaguriye noneho nawe rero ngo iyo nzoka yazanye umuntu ngo imugeze ahangaha aje gutanga telefone y'abana yayitanze telefone bayimuhaye rero abantu twese turahurura tuza kureba inzoka muramutse musanze isoma kanayirigata ahagaze ahangaha twabirebaga muramutse musanze byari ubuteka mutwe mwabyakira mute hejuru yo kuyibona ayifashe usibye no kuba ari ubuteka mutwe natwe ubwacu dufite ubwoba none se ubu mwana yaza gutambira wavuga atagiye noneho inzoka iramufata murasaba iki rero twebwe ikintu dusaba uwo muntu bibye ampuri niwe wamujyanye ntigaragare niba iyo ampuri yaboneka koko bigaragare ngo ni umuvuzi ni umuti wakoresha cyangwa se tujye tuvuga ati afite ibyangombwa yemerewe gukoresha inzoka mu gihugu bigaragare tucire n'ubwoba tuze nta kibazo tuvuga ati ni umuvuzi kuko hari abavuzi ba gakondo bamwe bagombora abantu inzoka zariye baba bazwi ukamenya ati niyo muri buhura yifite ni umuvuzi niyo kuvurisha ntacyo gutwara none se ubu wahura n'inzoka hano mu nzira igenda wakirwana kwitura hasi ukavunika mama wigeze wibwaho ngewe nibweho ejo bundi ndetse mu matariki ajya gusatira mu kwa kane noneho maze kwibwaho nuko ndivumagura ndavuga ngo yaba nari mbonye byibura umuntu wangaruriza ibintu byanjye nanjye namusanga akankorera ngo rero njye ngeze hano kubera ko turaturanye tubangikanye igipangu ntuye hano ruguru yabo uyu ni umupangayo uhaje vuba babimbwiye ndavuga ngo ariko reka nanjye njye kureba uwo muntu niba agaruza ibintu byibwe nanjye ndebe ko niba ari umuvuzi wa gihanga nanjye kuyangaruriza ibyanjye ngo rero nibwo ngeze hano turahaguriraniye ariko ibyo bintu byavuzwe by'iyo nzoka njye ntabwo nari mpari ngo narinje kureba kuko nanjye niba kuko akora agaruza ibintu byibwe ku buryo nanjye yangaruriza ibyanjye haramutse habonetse umuntu nk'uyu nguyu uko kugarura ibyo bintu byibwe mubona yaba akenewe arakenewe cyane kubera ko ubwanjye binjiye mu nzu bantwara ibintu byose n'irangamuntu yanjye barayitwara n'ikarita yanjye barayitwara ndavuga ni imana yaba yari impaye by'ubura n'umuntu w'umuvuzi wa gihanga wagaruza ibintu irangamuntu yanjye nkayibona wenda n'ikarita ibindi ni ibishakwa ngo rero urumva turamukeneye cyane yigaragaze tubone ibikorwa bye tumuteze imbere mu kazi arimo kuko ni bizinesi yahisemo noneho atumara ubwoba umuntu ufite imbaraga gutya polisi imwambitse amapingu iramutwaye mufite icyizere ko ari buze gucika gereza izo nzoka ze n'izo mbaraga ze bikamugarura
ibyo ngibyo nta kizere nabigiraho ariko kubera we akora akaza akora wari yizeye nuko nanye navuze ni ndamutse mbonye umuntu koko ubikora bikagaruka atari uwo kundya amafaranga naya muha akangaruriza ibintu ubwo rero ngewe byanshimisha nk'uwo muntu agaragaye akatumurikira ibikorwa byo uko abikora kwashira ubwoba twavuga duti ni umuvuzi iyi nzoka yafite ntawe izabangamira keretse uziba mugenzi we uzakureba byababaza mugenzi we ubwo rero nkaba nifuza nk'abanyamakuru ko mwamudushakira niba rumuvuzi agiye ngo tukabimenya atugaragariza ibyo akatugaragariza ibikorwa bye buryo cyakora hanyuma tugakorana akaba ari umuntu uzwi mu murenge mu kagari no mu mudugudu yinjiyemo twatuzi ngono umuvuzi wa gihanga bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV batangaje ko uyu mugabo ari ubutubuzi ibyo avuga babonye na benshi bakora ibirusi bye ariko bikarangira bisanzwe ari abatubuzi hari abantu benshi bagenda kurira muri karitsiye bagenda barya amafaranga y'abaturage ariko uyu mugabo shakwari ari umunyamitwe ikigaragara nukuri ya mugabo yagiye arya amafaranga menshi y'abaturage hano kuva kare kose nababwiye ko ari ikinyoma uriya nta bushobozi yabona bwo kugarura ibintu byibwe ko ari ukubeshya ko guteka mutwe nababwiye kuva kare kose wumvaga amapingu yamufata Njyananzi ko yamufata. Isibyo n'amapingu nange ubwanye namwifatira. Tashaka uwo muntu uwo muntu bibye cyangwa se ura yashukishije iyo nsoka. Amuzane tumurebe muri ruhame. Noneho kuyabona abaturage bose bibonere kure. Nyine natwe ntago dusigikira abateka mutwe. Umunyamabanga nshingwabikorwa kagari ka Kagugu Mpazimpaka Patrick yatangaje ko uyu Ishimwe Patrick yari mushya muri uyu mudugudu kuko ngo yari amaze ibyumwe bibiri gusa. Asaba abaturage kwirinda bashobora kubafatirana n'ibibazo bafite bakabiba ndetse atangaza ko bagiye gukaza ubugenzuzi urumva twamenya amakuru ko uwo muntu yaje ariko n'ubukangurambaga duhoramo ariko ubwo turakomeza n'ubundi gushishikariza abaturage twese kuba amaso tugahana amakuru kugira ngo hatagira undi cyangwa wayoboka ziriya mana n'ibigirwamana ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.